Ni gute wavuga ngo umuryango w'Abakikumi uradutaye? 食事中だ。 Ndimo narya wanyatsiwe. 我が菊込家は体を張り、 Twebwe nk'umuryango w'Abakikumi, また公家の命を守ってきた。 twashizeho ubuzima bwacu mu byago kugira ngo turinde urukiko rw'ikirenga. それがこの仕打ち Ni gute mwatwishyura mugahita mwiyunga kuri leta mukatugira inyatsi? された武士など今さら何の役にも立たん。 Erega ibyo bikota byanyu by'abasamurayi nta kintu bikimaze. 財産も政府に奪われたのだろ。 Ati erega n'imitungo yanyu leta yarayitwaye. 頭を下げられ、 Ntacyo rero ufite hano. 使用人として雇ってやらんこともない Nimba ushaka kumbera umukozi, mfukamira wanyatsiwe. ぞ。 Mfukamira, yarababaye. 無礼者が。 Wa muswa wakoze ku nkota, tazamura inkota, bavanaho imbunda. Rebye urusenzi yarukoreye. Buriya abasamurayi bagiraga ubudahemuka, cyo bita loyalty. Mutankoraho. 自分で出ていく。 Reka ndijyana, nimunankoreho ntanyanduriza imyambaro. Bagiraga ubudahemuka ku buryo umuntu yakoreraga yumva akari agomba gukorera wenyine, ariko abo bakoreraga biyunze kuri gavamenti bituma bababonamo inyatsi. Uwo mugabo uwo munsi. 様。 Nyiricyubahiro. もう限界です。 Nta handi dufite twajya. 売れるものは全て売り払い、 Ibintu byacu byose byagurishijwe. 残っているのは Nta kintu dusigaranye usibye buno bukota butoya. 生きる場所を奪われ、 Waduhaye impamvu yo kubaho. には誇りすらも。 Tubahe icyubahiro cyacu ari ukorera igihugu cyacu, none nacyo cyadutereranye, cyatwibagiwe. もう十分耐えました。 Twakoze ibishoboka, tumaze kurambirwa. 誇りを守るには、 Kugira ngo turinde icyubahiro cyacu, 腹を切るしかございません。 iteka dukora icyitwa seppuku. Ibyo bavuga ati aho kuba imbwa nabimva. Abasamurayi aho kugira ngo apfe nk'imbwa ariyahura. 分かった。 Ese mufite iki mu mitima yanyu? 菊尾家は、 Umuryango w'Abakikumi, 私が必ず再興させる。 uzongera ugira imbaraga zawo, icyo byasaba icyo ari cyo cyose. Nyiricyubahiro yiyemeje yuko atakwiyahura, ahubwo azarwanira icyubahiro cy'umuryango w'Abakikumi. Nicyo kintu giharanira. Yewe! Oh! Bakoreraga barabatereranye. Raka menyo kubita igihoro cye kigwa hakurya, mwereka ko byose bishoboka. Menyo, menyo, menyo yajemo ifumba, arangije aragenda arirabura, batora uruhumbu. Kumbe menyo, menyo, uruhumbu mu menyo, afite igice cy'urupanga kindi agenda nawe mu kibaraho kiwe.